Nyuma y'imyaka ine avuye muri Police FC agahirwa muri Gor Mahia, Jacques Tuyisenge yatunguye benshi ajya muri Petro Atletico do Rwanda muri Angola. Yasinye imyaka ibiri gusa ntiyategereje kuwa kabiri urangira, maze tariki ya 24 Kanama 2020 Jacques arasezera kuwa mbere ya Real Kigali. Picasso puts it over to Tuyisenge. Jack Tuyisenge has his first goal in Champions League football. Na mbere hose Jacques ajya kuva muri Gor Mahia akajya muri Petro Atletico do Rwanda, Kagere Medi akajya muri Simba, n'ubundi inkuru zo kuruka mu Rwanda mu ikipe ya Paris zaravugwaga. None se ni icyatumye uyu munyarubavu adatinya mu murwa witeranywe n'igihugu avukamo? Ntago nabatangariza icyatumye nsesa amasezerano, kuko muyo na muyo twakoranye nsesa yari ahari, harimo ingingo zivuga yuko nemeye gutangaza ibyo byose, harimo n'amabanga ya ekipe. Rero gusa nkeka ko nayashesheje nta yindi shuwa mfite, ntago navuga yuko nayashesheje nta yindi kipe mfite ngiye kujyamo. Jacques yageze i Kigali kuba none nta kipe yari afite, inkuru ze muri aperi zariyongereye. Byaje gutangaza ko Jacques yagiranye ibiganiro na Polisi, ariko uyu ntiyasubira mu ikipe yahozemo. Nibyo, iyo umuntu ikipe zimushe ko ari free, ikipe ziba zimushaka, nibyo Polisi yaranyegereye, ariko shuwa yari yanjye kuko nifuje kuza gufatanya na APR kugera ku ntego bari bafite. Jacques yaje kwerekeza mu ikipe ya APR FC, ni ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona umwaka ushize idatsinzwe, ikaba igomba kuzaserukira u Rwanda mu mikino nyafurika kuva mu kwezi kwa 11. Intego APR ifite muri uyu mwaka barazimbwiye. Icya mbere kinzanye ni uko ngomba gufatanya na bagenzi banjye kugeza kuri APR intego bafite muri uyu mwaka. APR ifite abakinnyi beza, abenshi duhera mu ikipe y'igihugu. Nkeka yuko nanjye imbaraga zanjye ngiye kuza hari icyo zizongera muri club, kugira tubashe kugera kuri izo ntego ekipe yihaye. Kimwe mu byagarutsweho kandi kuri Jacques Tuyisenge mu ikipe ya APR ni akayabo k'amafaranga yagomba kugurwa ndetse n'umushahara we. Hagiye hatangazwa umushahara uri hagati ya miliyoni 3 na miliyoni 5. Ese ubundi ugereranyije Jacques Tuyisenge zahembwa angahe? Hari ba bakinnyi babiri mujya mugenderaho, Messi, Ronaldo, babaje ruti koko uhembwa angahe? Kereka rero umuhemba niwe wamenya yahembwa. Bikunze kuba ari iby'umuntu ku giti cye. Basa nk'aho barengereye Jacques Tuyisenge, bamaze kumugura ibihumbi 50,000 azajya afata imishahara. Mu by'ukuri ubutaha wenda nakebura gakeya, kuko muba mukorera u Rwanda n'Abanyarwanda. Hari n'ibyo mwateza umuntu umutekano muke, nubwo mu Rwanda ntawuhari, ariko ujye uvuga uti umuntu yaze. Hari amafaranga muvuga bamwe tukagira n'impungenge, uretse na Jacques Tuyisenge. Sinzi ko hari na minisitiri uyahembwa cyangwa umutumye nanjye ndengera kanimanure, na generali uyahembwa ngira ngo ntayo. Uko rero nzahemba Jacques Tuyisenge umushahara uruta uwanjye, sinzi uko byakunda, ariko dufite n'aho tugarukira. Rwose APR dufite amikoro duhabwa n'ubuyobozi, turashima, ariko hari n'aho tutarenga rwose. Twumvaga rero ibintu mugenda muvuga, ariko nimumwegera wenda ku giti cye azabibwirira nimubishaka. Niba jakaje hari abategereje ko na Medi Kagere amukurikira. Amakuru agira kuri Kickoff ni uko ikipe ya APR yegereye Simba, ariko umuyobozi w'ikipe ya Simba Modeuji agakanira ikipe ya gisirikare, bityo wanzira Medi Kagere kuruka muri APR muri uno mwaka igoye kuruta izamu wa shampiyona ya Tanzania mu myaka ibiri ishize. Ubwo APR ishobora gutegereza amasezerano akarangira. Naho Medi Kagere sinzi keve Medi Kagere ngira ngo azakina ku cyumweru. Ukuntu rero Medi Kagere yazakina ku cyumweru APR ikabimwifuza, murumva ntabwo bihuye rwose. Gifite cyangwa ahandi nta gahunda dufite, ariko tuyigize twabamenyesha. Afande Mubaraka avuga ko mu ikipe ya APR kugira ngo bagere ku ntego zabo bihaye bari no kumva ibyifuzo by'umutoza, bityo bikaba ibyo bikurikizwa mu gushaka abakinnyi. Ubwo ni ukumenya niba Wamuhire Kevin n'abandi benshi bavugwa baba bari muri radari z'uyu mutoza. Ariko byose biterwa n'icyifuzo coach yifuza. Yavuze ati muri iki gice ndumva twakongeramo amaraso ateye gutya cyangwa umukinnyi uteye gutya, twe tugendera ku byifuzo bye, kuko afite akazi katamworoheye nka coach. Twihaye intego nini nka APR kandi tuyirimo na coach. Ntabwo twakwifuza rero uruhande rumwe ko rwavunisha urundi,
bitanavuze ko abo dufite nk'abakinnyi hari icyo tubanenga ngira ngo murabizi dufite abeza mu beza abeza mu Rwanda mu beza bashoboka tubafite muri APR. Mais à votre avis, on va ajouter qui? À votre avis, on va ajouter qui? Qui? Mais les meilleurs, on les a. N'ubundi nta kipe mu Rwanda irenze abakinnyi 30 birashoboka ko APR yabiri hafi kuwuzuza cyangwa se hasigayemo imyanya mike ishobora gukoreshwa mu gice cya kabiri cya shampiyona. Kugeza ubu ngubu ngira ngo abakinnyi dufite umubare murawuzi birasa nk'aho mwibagiwe ko hari abakinnyi bandi dufite imyanya irimo n'imike cyane kereka tugiye kumera nk'andi makipe tukazana abantu barindwi ubwo abo twari dufite barindwi nanone tukabarekura kandi twari twarababwiye ko APR n'ubundi irambagiza beza mu beza ariko ngira ngo nkurikije n'ikibazo uko babazaga basa nk'aho amaso kiya hanze y'igihugu twe rero nta gitekerezo dufite ariko coach uko agenda areba abona amakuru nk'ayo nabuze mujya muduha rimwe na rimwe muri media muvuga ko ari abakinnyi tuganiriza nizere ko abateze amatwi neza ubwo niyo hagira izina muvuga rigahurirana n'ibyifuzo bye cyane ko muzi ko ari n'umutoza uyu n'umwaka ugiye kuba sezo ya kabiri mu Rwanda ahubwo abantu benshi abazi ariko abeza ku isoko bo banza dusa nk'aho twasoje. Niba intego ya APR ari ugusohoka mu matsinda ibyakozwe na Mukeba mu myaka ishize ikipe ifite imbogamizi ikomeye za COVID-19 aho kugeza ubu nta myitozo yemewe gusa umutoza wa APR akavuga ko buri mukinnyi yakoze ku giti cye nubwo ubundi byakabaye byiza bagiye gukina imikino nyafurika bamaze gukina imikino ya gishuti ndetse wenda bakina imikino nk'ine ya shampiyona. Il faut travailler encore avec les joueurs. Les joueurs ils ont travaillé bien au niveau de maintenir leur forme, maintenir leur poids. Mais comme vous le savez très bien, le travail dans le terrain c'est autre chose. On était un peu éloigné de notre spécificité du football parce que le football c'est un sport collectif. La plupart des joueurs ils ont travaillé individuellement. Maintenant l'objectif ça sera de réunir les joueurs de nouveau, mettre le ballon dans le terrain et travailler vraiment plus sur le plan collectif qu'individuel. Et comme vous le savez, pour arriver à des matchs pareils, il faut être compétitif. Il faut avoir le rythme des matchs, il faut jouer presque 9 à 8 matchs amicaux et plus 4 à 5, 6 matchs de championnat. Et voilà, mais on va s'adapter et on va travailler pour. Je pense que les joueurs, le club et les joueurs et toutes les fans sont motivés. On va donner le 100%, on va essayer d'être prêt à cette date-là, on va essayer d'être prêt à cette date-là et défendre nos chances. Et comme vous le savez, toujours il y a des difficultés, toujours il y a des obstacles, mais vraiment qui sont très importants. La compétition est très importante pour franchir un palier pareil. Mais on va rester motivé, on va garder cet état d'esprit et on va défendre toutes nos chances. C'est le match qui arrive à cette date et on va essayer d'être prêt à cette échéance et défendre notre chance à 100%. APR FC ihanze amaso ku mugabane wa Afurika ntituye impungenge n'ingamba zashyizweho na Ferwafa zo kubanza gupima abakinnyi kubashyira ahantu hamwe kuko icyo bakeneye ni uko niba mu kwezi kwa cumi amatariki CAF yashyize hanze izasanga yiteguye. Twe twiteguye kubahiriza izo ngamba dupimisha abakinnyi bacu ndetse n'abakozi n'abandi bose bazaba bafite aho bahuriye na APR FC. Icya kabiri ni uko murebye uko byavugwaga ni dutangira wenda na za shampiyona abakinnyi kujya bapimwa shampiyona yacu muzi ko imera kenshi hari igihe mu cyumweru dukina kabiri mu cyumweru ubona ukuvuga ngo buri minsi itatu twajya tubapima kugira ngo twirinde ibyo byose ni uko twe abacu nitumara kubapima bazashyirwa ahantu hamwe dusanzwe dufite aho twitoreza dusanzwe dufite aho tubacumbikira bapimwe bajye mu mwiherero usabwa kugira ngo resulta ziboneke tugize amahirwe bose baba nta urahura n'icyo kibazo tugize ibyabo nabo tukagira abo duhuye nawe bimeze muri ubwo buryo kuko bose bazaba ari ahantu hamwe ubu nawe agira ahashyirwa abandi bakaguma hamwe rero icyo kwishobora kirashoboka kuko n'ubundi abanyarwanda bari basanzwe bagira uko bapimwa ngira ngo abantu batekerereje cyane mu
mu giciro cy'amafaranga kiriho ariko abo bakinyi bari muri ayo makipe yose ni abo utwo turere kandi uturere tugira uko dupima abantu. Mu Kinyarwanda avuga ko nyo muringaje utega ijosi. Ubu APR FC ifite kapiteni w'ikipe y'igihugu y'abakina imbere mu gihugu ikagira vice kapiteni w'ikipe y'igihugu. Ese Manzi Thierry yaba ari buze kwikora ku kuboko agakuramo igitambaro agahereza kapiteni w'ikipe y'igihugu Jacques Tuyisenge. Ese Jacques Tuyisenge mu byasinyiye muri APR haba harimo igitambaro cy'ubukapiteni? Nk'uko urabona APR ifite ibintu bya ukuntu bitwara ku murongo, urumva mba ngomba gukurikiza rules za equipe. Ibintu byose ko bimaze gushyirwa mu bikorwa ekipe ni ibigomba kubitangaza, ntabwo ari umukinnyi wemeye gutangaza buri kimwe. Gusa njyewe ku ruhande rwanjye icyo ndeba ntago ndeba kuyobora ekipe. Njye numva icy'ingenzi ni icyo nzanye muri ekipe, natanze ibyiza ekipe ikabona ibyo byishimo bitugeraho kuri twese. Njye nicyo kintu ndeba, naho kuvuga ngo ndayobora abandi, uwayobora wese ekipe ariko insinzi ikaboneka ntacyo byaba bitwaye. Araje ma. Araje muri amadoka y'inyama.